nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cya Technicon TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bafunga za bushings. Assembly dufite hano ni hub isupportinga imipanga y'inyuma ku ndege. Izi bushing rero tugiye kurebera hamwe uburyo zifunga zigasubiramo tukaziteranya, kuko hari indi ya hano n'indi ya hano. Hanyuma tukaba dufite tranion akaba ariyo ijya mu imbere hari. Uko tugiye kubigenza rero, hari tool zikenewe nizo turi burebe, hanyuma tuzishyiremo uko tugiye gukora assembly y'iyi hub ya terota. Tugomba kuba dufite base, hanyuma kubera ko mwibuka ko nasobanuye uburyo bamakinga za max, iyi niyo bushing yavuye hano, ariko uyu munsi ngomba kuyihindura 108 degrees kugira ngo n'urundi ruhande rudakora rubashe gukora. Icyo ngiye gukora ni iki rero, dogere 180 ni hano. Ubu ngubu bushing yanjye ndayipozisiyona muri iyi pozisiyo hano, hanyuma ngishyire kuri iyi base. Icyo nkora ni iki, nimara kuyishyira kuri iyi base ndinjizamo YouTube yo kuraninga up hub kuri bushings kugira ngo ize kujyamo iringaniye ari straight. So ngiyi bushing yanjye. Noneho icyo nkora ni iki, ndayipozisiyona neza ahandi nashyize ikimenyetso. Noneho icyo nkora ni iki rero, mwibuke ko nababwiye ko ugomba kwitondera izi plastique kugira ngo zitasaduka. Ugomba gusapotinga buri gihe ubiteze ku meza, ugomba gusapotinga kugira ngo plastique ziticara ku meza zikakubera uburemere bwa hano. So icyo ngiye gukora ni iki, ngiye kuyifata hanyuma uyishyiremo hano. So max zanjye hano, iyi ngiyi ni 108 degrees. So noneho icyo nkora ni iki, ndayishyira muri press. Hanyuma turu nifashisha iyi ngiyi uburyo iyi planga iza kuzamukiramo. Niyo gukora rero nkurikije iyi niyo assembling. Icyuma ni iki ngiki, hanyuma mfite hub yanjye, hanyuma mfite iki ngiki cyo hejuru ngiki, hanyuma na kiriya cy'imbere. Ubwo icyo nkora ni iki, ndagaruka kuri iyi, ariko noneho mpindure iyi number 10. Number 10 yahindutse, ariko assembling ifite indi base. So ni ibi ngiye gukora. Noneho uko bimeze, line up. Kugera halfway, primer, dibusiga kugira ngo ndasigaho primer hariya hasi nk'uko
igitabo kibinjira ngo uze gusiringa neza amazi atazajyamo. Ushobora n'ikirere ukongera ukareba upfundura ukareba aho planje igeze. Good, safe. Noneho nkomeze operasiyo yanjye. Ushobora kuvuga ko bushing iramanuka straight kubera ko mfite ibeza hano natwe icyuma cyo kuyobora mo imbere. Ndareba hano n'ibiri rode hanyuma yihorere akanya gatoya. So ni kirimo kugenda so no kuvuga ko imeze neza. So birizinze hanyuma njya ku yindi step. Ngiri bushing yagezemo ya mbere, noneho icyo nkora ni iki, yakuramo iplanje akazi kakarangira. Icyo ngiye gukora ni iki rero, ngiye gushyiramo turaniyoni nari makinze, ndengejingamo turaniyoni, I wiggle it. So turaniyoni yagezemo. Nindangiza icyo nkora ni iki, this is how I'm gonna do it. So ngira gutya yicare bushing ya mbere, noneho ndakoresha turaniyoni kugira ngo nshyiremo bushing ya kabiri niyo iri buyigadinge. Iyi bushing nayo ugomba kuyiteninga 108 degrees. Navuye hano aho mapping ya kera yari iri, ubu ndajya hano, so nukuvuga ko nikaraga ikaza ikajya hano. Ndayifipinga so hii ni 180 degrees. Noneho icyo nkora ni iki, ndakoresha itu iyo iza ikicara kuri bushing neza. Nanjye icyo nkora ni iki rero, noneho ngiye kubikoresha iyi stage rero ni critical kubera ko ngomba kureba mo imbere hariya aho flag iri, kugira ngo itaza kwikatira. Ni ukuvuga ko
iyi stage niyo ndiho. Noneho ugafata iza titi straps ukamakinga sure ko ziri muri right position kugira ngo plug itaza guhukinga kuri bushing. Avuze ko ugomba gushyiraho primer, ugomba kwisiga primer kugira ngo isi ibe sealed. Voilà, akazi karangiye ka primer. Icyo ngiye gukora ni iki? Ni ukureba plug yanjye bushing yanjye irimo neza, reloaded. So ngiye kuyirekeramo nka 5 minutes kugira ngo noneho making sure ko bushing ijemo neza. Unibutse ko aka kazi ko assemblinga hub ya Toyota ugomba kugakoresha press. Udafite press ntabwo wabikora. Ikindi cya kabiri, titi straps ugomba kuzikipinga far away kugira ngo zitaza gukipinga mo imbere, noneho bushing yamanuka ikazigoma. Ikintu ni ikintu ugomba kwitondera. I'm happy, the pressure yadropinze cyane, so I'm fine. Icyo ngiye gukora ni ukuririzinga pressure, hano nkureho imfunguzo zanjye. So guhanagura excess primer, uyanagura ukayikuraho niba hari iriho. Noneho murabibona rero tranion irimo. So icyo ukora ni iki? Ushyiraho pressure gatoya ukayisunika kugira ngo ibe centered. So iyo imaze kuba centered rero hari urundi rufunguzo ngomba kuyiterekaho. Iyi ngiyi ni fitting, niyo uterekamo tranion, noneho ikaba secured. Okay, so iyi niyo fixture imaze gushyiramo za bushing. Ubu ni ukuvuga ko tranion urabibona tool igezemo, tranion in place irimo, bushing zamaze kugeramo.
icyo tugiye gukurikizaho rero ni ugushyiraho za caps. Ako ni akandi kazi ndi bwerekane mu yindi video. Ndabashimiye rero mwe mwakurikiye ikiganiro nguku uko bashyiramo bushings zombi nuko bensitara tranium. Ndabashimiye uko mwitabira ikiganiro cyacu cya Technical TV. Mudusigire comment, muduhe like kandi mukore subscribe kugira ngo dukomeze kubagezaho ibindi biganiro. Ahangaha ntabwo turangije, turakomeza izindi step nazo nzazikorera ikiganiro ubutaha. Nagira ngo uyu munsi gusa mbereke ko bafitinga bushings zo muri hub ya Toyota ya Agusta, helicopter ya Agusta AW119. Ndabashimiye, murakoze.